aramubwira ngo ibyo nibikabeho aramubwira ngo namana uriye uriye yamaze gutanga inzandiko ahantu hose kandi nawe wazisinyeho yuko ahantu umuyuda wese ari agomba gupfa kandi nanjye ndi umuyuda bivuga ngo nanjye ndapfa imana ishimwe umwe aramubwira ngo ibyo bintu nibikabeho nibwo ageze mu gikari ngo asanga uwo bita namana ngo amubwira ngo uwo mwami akunze kubahwa byagenda gute kuko namana yibwiraga ko ibyiza byose biri ibyiza byose biri yaramubwiye ngo uwo mwami akunze kubahwa ngo ni ukumutambagiza umurwa bamuririmbira ngo bakamwambika imyenda y'umwami akagera ku ifarashi avuga ngo nonaha ibyo ngibyo ugenda ubizane kuri Moridekayi y'Umuyuda ngo kubyumva byaramugoye diya ngo abanza kujya mu rugo iwe ngo umugore aramubwira aramubaza ngo uwo Moridekayi ni muntu ki avuga ngo ni Umuyuda aramubwira ngo nubwo utangiye gucogora imbere y'uri no gupfuza nta muntu utunga urutoki umuntu Imana yimikishije iki amavuta ngo arangije amutambagiza umurwa bamuririmbira ngo icyo gihe inzandiko zose ziragira gute zirasenyuka bivuga ngo bivuga neza ngo abayuda bagira ububasha ku banzi babo bivuze ngo amasengesho ahindura ibihe amasengesho arazura amasengesho akura ikuzimu biravuze ngo akura bicaye ku cyavu bikabicazanya n'ibikomangoma imana ishimwe Imana ishimwe reka dusenge Imana reka dusenge Imana data wa twese abahereza umugisha mwe mudukurikiye ariko ndagutangariza amasengesho ahindura ibihe Imana ishimwe cyane ngo ni uko Imana yibuka isezerano ryayo ngo ijambo yategetse iryibuka ibihe n'ibihe reka dusenge Imana y'amahoro itanga umugisha kuri muntu wese udukurikiye kandi Imana isohoze icyo avuganye nawe utahane ikintu kivuga ngo Imana irazirikana Imana ishimwe kadusenge Imana mu izina rya Yesu turagushimye turaguhimbaje ijambo ryawe ryiza ni inkota ya mugi yombi kandi warabyivugiye ngo na jambo na rimwe rizasohoka mu karwa kawe ngo rigaruke ubusa ahubwo ngo rizasohoze icyo waritumye dusenge abantu bose badukurikiye bahereza umugisha abanyamasezerano bahereza umugisha abanyamasengesho bahereza umugisha hereza umugisha igihugu cyacu hereza umugisha isi yose hereza umugisha abantu bawe yaba bakubaha n'abatakubaha kuba kuko uri umubyeyi kandi umugongo we ni umugari umuntu wese ukugezeho arakira Imana ishimwe komeza tugire neza iri jambo mwami rigende rikore mu mitima y'abantu rikore ku bafite inguma zo mu mitima mu izina rya Yesu urakoze mwami kuri Imana igira neza mu izina rya Yesu amen Imana iguhereze umugisha amen.